Red Blue JD. Tubashimiye ko murimo kutwumva. Kumva izina isazi. Ubwabyo byumvikanisha umwanda. Niki gihamagarira isazi kuza ahantu hose hari umwanda. Usibye ko atari umwanda gusa, ahubwo zinakunda ibintu bisukuye nka gato cyangwa se ibindi biribwa. Iyo babaza amoko yazo ari ku isi, bakabihuza n'umuvuduko wazo mu kororoka, babara ko turamutse tugabanya isazi zose ziri ku isi uyu munsi. Buri wese agatwara izingana n'izundi, buri muntu nibura yatwara isazi miliyoni 17. Zibangurira ibimera, zikona ibimera, zikarya imibiri y'ibinyabuzima itangiye kubora, zikwirakwiza ibyorezo, zikunda guhuza ibitsina. Zikunze kuba mu ngo z'abantu, ari nayo mpamvu mu Cyongereza bazita house flies. Zageze ku isi mbere y'uko abantu batangira gutura. Hanyuma batangiye gutura, ziza mu ngo zabo, banazita isazi zo mu rugo. Aho tuzorora. Impamvu tutazikunda nuko imiterere yazo, uburyo zirya ndetse n'ibyo zirya bikwirakwiza udukoko twica amamiliyoni y'abantu buri mwaka. Zigendana indwara zirimo korera, impiswi, tifoyide, indwara y'ibitotsi, igituntu. Isazi iyo zitaza kuba zigendana indwara zingana uku nguku, ubundi zakabaye udusimba twiza kubera ko nubwo zifite ibibi zikora, ariko ni na nziza ku mibereho y'ibinyabuzima hano ku isi. Iyo ziza kuba ziguma mu ngo z'abantu ntizizerere ngo zigwe ku byo zibonye byose, nabwo nta kibazo zari kuba ziteye ku bantu. Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Muri iki kiganiro tugiye kuvuga ku isazi. Udusimba twororoka ku muvuduko munini cyane. Umubiri w'isazi uteye ute ku buryo ihagarara ku kintu icuramye ntigwe, kandi kabira ibi bintu byose. Zirya ibintu byinshi kandi nta gifu zigira. Mu kuguruka ikubita amababa inshuro nibura 200 mu isegonda rimwe. Ibi bishoboka bite? Ushobora kwira igenzi ibirometero 32. Mu gutera amagi, zizi guhitamo ahantu heza hari ibyo kurya bihagije, hakaba ariho zitera amagi yazo zikayahasiga akazituraga, abana bakavukiraho bazabona ibibatunga bihagije. Ururimi rw'isazi ruba ku maguru yayo, irukoresha ite? Ko bavuga ko zifite umumaro ku rusobe rw'ibinyabuzima, uwo mumaro ni uwuhe? Turavuga no ku ikoranabuhanga ririmo kuvumburwa, ririmo kwigana imibereho n'imikorere y'isazi, rizifashishwa mu nyungu zacu. Isazi ziri mu muryango w'udusimba duto twitwa Diptera cyangwa se Diptera. Biva ku Kigereki di bivuga kabiri na ptere cyangwa se pteron bivuga l cyangwa amababa. Ni agasimba gafite amababa abiri. Munsi ya buri baba haba harimo akantu kameze nk'agasununu kayifasha kuguruka mu kirere iringaniye, idahengama cyangwa se itadigadiga. Gusa hari isazi zahisemo kubaho nta mababa zifite, zikibera ku migongo y'uducurama tukabaho tuzigurukana zitunyunyuzamo amaraso. Babara ko ku isi yose hari amoko abarirwa hagati y'180 n'185 y'isazi. Ibi bishatse kuvuga ko ku isi yose ubwoko bumwe kuri 5 bw'inyamaswa ziri ku isi ari isazi. Isazi ushatse wakwita rusange abantu benshi bazi, ikunda kuboneka ahantu hose n'ahatari umwanda, yitwa Musha Damier. Niri yasazi y'ikijuju, ifite amaso y'umutuku, ivuga idasakuza cyane ariko ahantu hacecetse ukaba ushobora kuyumva. Hari izikunda kunyunyuza ubuki buba mu ndabo no mu bindi bimera, hakaba izikunda kunywa umutobe w'imbuto zitangiye kubora, hari izikunda ibimera biba munsi y'amazi ku buryo icubira munsi y'inyanja cyangwa ibiyaga ikarya ibyo bimera ikongera kuzamuka, hari izikunda inyama zirya utundi dusimba, hakaba izitungwa n'amaraso gusa. Gusa ku rundi ruhande nazo ubwazo ni ibiryo by'izindi nyamaswa nk'uruvu, inyoni cyangwa se utundi dusimba tungana nazo. Isazi ifite ibice by'umubiri bitatu by'ingenzi: umutwe, agatuza n'inda. Ikagira amaguru atandatu
atatata tukuri buri ruhande ateye kunda. Tukivuga ku maguru, ushobora kuba wibaza uko isazi bigenza ngo igende kubikuta, kubirahuri cyangwa se kuri plafond igendesha amaguru icuramye idashobora kugwa. Intera z'icyo wagereranya n'ibirenge by'isazi ziba ziriho ibimeze nk'inzara ebyiri zishinze. Izo nzara ebyiri nizo zifasha isazi gushinga ibirenge ku kintu gihagaze nk'igikuta. Ibi ntabwo bigoye kubikora kubera ko ibikuta ntabwo bisennye. Ibi ngibi rero bigatuma izo nzara ebyiri z'isazi zibona aho zifata ku gikuta. Gusa munsi y'ibirenge byazo ntabwo hari inzara gusa, ahubwo hari n'utwoya twinshi cyane. Isazi irimo kuguruka, iyo igiye kugwa ahantu runaka hacuramye cyangwa se hanyerera nko ku kirahuri, utwo twoya duhita dutangira kuvubura amatembabuzi avanze n'ibimeze nk'amavuta bifatira nka kore. Iyo kore rero niyo ifasha kugwa kuri plafond igafataho kandi icuramye ntigwe. Iyo kore ivubuka isazi igiye kugwa nko ku kirahuri cyangwa se ikindi kintu kinyerera, ku buryo ikigwaho igashingaho ibirenge ntibe yavaho mu buryo bworoshye. Mu kuguruka igiye kugwa ku kintu, ikibanzaho amaguru abiri y'imbere, ubundi ikabona kuyamanukiraho isa n'iyishingikirijeho. Mbere yo kuba nkuru ngo igire ubu bushobozi bwo kuguruka, isazi irabanza ikabigi mbere yuko ivuka. Bitewe n'ubwoko bwazo, isazi z'ingore zitera amagi ari hagati ya rimwe n'ijana na mirongo itanu icyarimwe. Ishobora gutera amagi agera muri 800 mu gihe kingana n'icyumweru. Buri gi rimwe rivamo akana kamwe ariko katari isazi, ahubwo kaba kameze nk'agashorobwa cyangwa se akayoka gato. Ibi bivuze ko isazi y'ingore iteye inshuro imwe ibibyaye abana bagera ku 150 ingunga. Mu buzima bwayo bwose ishobora kubyara abana bagera ku 1000. Aka gashorobwa kava mu igi kaba kazavamo isazi bakita astiko. Iyo kagitangira kubaho, inshingano kaba gafite n'imwe yonyine, ariyo yo kurya cyane ku buryo gahindura uruhu inshuro nyinshi cyane, bivuga ko gahindura uruhu inshuro 10. Urwo kavukanye ruruma rukavaho, hakaza urundi rukuma rukavaho, hakaza urundi rukuma rukavaho, gutyo gutyo kugera ku rwa 10. Urwa 10 aho kuvaho, ahubwo noneho ruruma cyane rukumagara rugakomera rukamera nk'igisanduku kibitse ka gashoroga. Aka ntabwo kaba kakiri agashorobwa, ahubwo kaba karamaze guhinduka agasazi gato, kaba kazasohoka. Iki gikorwa cyose gitwara iminsi iri hagati y'irindwi n'iminsi 10. Bivuze ko isazi irimo gutera amagi uyu munsi, hari amahirwe menshi ko ku munsi nk'uyu nguyu mu cyumweru gitaha ayo magi azaba yavuyemo udusazi duto. Niba iyo sazi imaze gutera amagi 150, hari amahirwe menshi ko ahantu runaka isazi 150 zizaba zabonetse zivuye ku isazi imwe. Izo sazi ariko zifite ibyago byo kutazarenza iminsi 25 zikiriho, kubera ko isazi ibaho iminsi iri hagati ya 20 na 25. Iyo igize amahirwe ikitwa n'izabukuru, kubera ko ubundi abantu n'izindi nyamaswa zica isazi cyane. Isi yahaye buri kinyabuzima imibereho ijyanye n'igihe kimara ku isi. Inyamaswa nyinshi zimara igihe gito ku isi zororoka ku muvuduko munini cyane. Isazi iyo ziza kuba zimara nk'imyaka 5 zikaba zororoka kuri uyu muvuduko, ubuzima ari nyinshi cyane ku rwego tudatekereza. Isazi imaze kuvuka iza ku isi isa naho inshingano ya mbere ifite ari iyo kororoka cyangwa se kubyara abana benshi mbere yo gupfa. Hari abantu bagereranya igikorwa cyose cyo guhuza ibitsina inshuro nyinshi nko kubikora nk'isazi. Abantu benshi bishe isazi, hari amahirwe menshi yuko bigeze kuzibona inshuro zirenze imwe zirimo guhuza ibitsina. Mu gukora iki gikorwa, isazi y'ingabo iza yiruka iturutse mu cyerekezo icyo ari cyo cyose ikitura hejuru y'ingore. Iyo ziri mu kirere zihita zihanduka zikitura hasi. Iyo bigenze neza, isazi y'ingabo igwa ku mugongo w'ingore zose zireba mu cyerekezo kimwe. Amababa y'ingabo aba arimo kwikubita ku muvuduko munini cyane ku buryo abasakuza. Iyo iyo ngore yigeze guhuza igitsina mbere, irwana yikuraho iyo ngabo, kubera ko inshuro nyinshi isazi y'ingore ihuza igitsina inshuro imwe yonyine, ikabika intangangabo mu mubiri wayo ikazazikoresha ari uko igihe cyo gutera amagi kigeze. Ibi bivuze ko isazi nyinshi niba atari zose zivuka ku ngore imwe ziba zarabyawe n'ingabo imwe. Mu buryo kamere bavuga ko isazi y'ingore igira umugabo umwe wenyine, bitandukanye n'izindi nyamaswa zihuza ibitsina n'ingabo nyinshi ikaba yabyara abana benshi badahuje se, nk'inkoko ibana n'isake zirenze imwe
amagi yayo abashobora kubangurirwa n'isake zirenze imwe nyine ku buryo abana bayo batazaba bahuje base. Kubirebana n'inshuro rero kuvuga ko isazi zihuza ibitsina kenshi baba bavuga ingabo. Isazi y'ingabo bisaba gukora cyane kugira ngo izagire izikomokaho nyinshi. Bisaba ko ahibonye ingore hose igerageza guhuza igitsina nayo. Hari abashakashatsi bo muri kaminuza ya Texas A&M bakoze ubushakashatsi ku buzima bw'isazi, baza kuvuga ko isazi y'ingabo imara iminota iri hagati ya 30 n'iminota 120 y'ubuzima bwayo bwose iri mu gikorwa cyo guhuza ibitsina. Bishobora no kumvikana cyane kubera ko isazi y'ingabo iyimaze amasaha 16 ivutse ibigejeje igihe cyo guhuza ibitsina no kubyara, mu gihe ingore igeze igihe cyo kubyara ari uko imaze amasaha 28 ivutse. Abashakashatsi bemeje ko inshuro nyinshi isazi y'ingabo ihitamo isazi y'ingore bihuza ibitsina ikurikije umwuka cyangwa se impumuro ingore iri hafi aho ngaho isohoye. Ni impumuro bita feromone, natwe turayisohora. Ishobora no gukurikira uburyo isazi y'ingore iri hafi aho ngaho irimo gukubita amababa. Batekereza ko isazi nyinshi z'ingabo zikundira ingore zifite iminsi 7 y'amavuko. Impamvu abantu bakora ubu bushakashatsi ku isazi kandi bakabutangaho amafaranga menshi bakabutaho n'umwanya mwinshi, ni uko ari ingenzi cyane gusobanukirwa uburyo isazi zororoka ku buryo kuzirwanya bitazagorana. Muribuka tuvuga uburyo utwana tw'isazi tuvuka tumeze nk'udushorobwa twatundi twitwa astiko. Turiya akazi katwa hano ku isi ni ukurya cyane kugira ngo dushobore guhindura uruhu inshuro 10 tuzageraho tuva mu dusazi duto. Uko kurya cyane kwatwo rero bifitiye umumaro munini cyane ibindi binyabuzima hano ku isi, kubera ko kenshi isazi igiye gutera amagi ihitamo kuyatera ahantu abana bayo bazavukira bakabona ibibatunga bihagije, ahandi nko mu bimoteri cyangwa se ahandi hantu hari umwanda n'ibindi bintu isazi zikunda. Ishobora kuyatera mu bishingwe, ishobora kuyatera ku nyamaswa yapfuye cyangwa se ku mwanda abantu cyangwa inyamaswa zitumye mu gasozi. Uyu mwanda rero ni utu dushorobwa tuba tuzahinduka amasazi turya. Babara ko mu gihe cy'amasaha make agashorobwa kamwe karya ibintu bikubye inshuro 2 uburemere bwako. Uyu munsi Abashinwa batangiye korora isazi kugira ngo abana zizabyara bafashe igihugu mu isuku. Buri Mushinwa akora nibura ibiro 30 by'ibishingwe ku mwaka umwe. Uyu munsi bafata turiya dushorobwa tuba tuzavamo isazi bakadushyira mu myanda tukayirya, maze twamara kuyigabanya natwo duhaze natwo bakatugaburira amatungo nk'inkoko cyangwa se amafi. Umva ndi mumaro w'abana bisazi cyangwa se udushorobwa tuba tuzavamo isazi. Abapolisi bo mu ishami ry'iperereza ku bwicanyi bakoresha isazi mu kumenya igihe umuntu runaka yapfiriye, bityo bakaba bafata uwamwishe cyangwa se cyamwishe. Iyo hari umubiri w'umuntu babonye ahantu runaka akaba ari umubiri watangiye kubora, bawukuraho turiya dushorobwa cyangwa se astiko ziba zaratangiye kuzaho kubera kubora, bakajya kuzipima bakareba igihe zavukiye, bikabafasha kumenya igihe ayo magi isazi yayatereye, ibyo bigatuma bamenya igihe uwo muntu yapfiriye. Hari isazi zitwa Lucilia Serita, izi iyo ziteye amagi akavamo twa dushorobwa. Mu bihugu bimwe na bimwe abaganga bavura ibikomere bafata utu dushorobwa bakadusukura bakadushyira mu gisebe cy'umuntu bagapfuka neza bakadufungirana mu gisebe. Icyo utwo dushorobwa cyangwa se utwo twana twisazi dukoraho muri icyo gisebe ni ukurya uruhu rwapfuye rwo kuri uwo mubiri, tukarubuza kwibasirwa n'udukoko cyangwa se tukarya n'udukoko twanze kwicwa n'imiti, none icyo gisebe kigakira vuba. Ubutambere yo kwinuba isazi uzabanze wibuke ko hari izivura abantu. Buri mwaka abantu 10,000 mu isi barokoka gucibwa amaguru cyangwa se amaboko kubera ko abana bisazi bifashishijwe mu kubavura. Aba bantu bose bashobora gushimira utu dusimba ubusanzwe tudafite inshuti nyinshi mu bantu. Gusa hari n'ubwoko bw'utu dushorobwa cyangwa se utwana tw'isazi tuba dufite ubushobozi bwo kwiturira mu kibabi cy'ikimera tukacyona. Ubushakashatsi ku masazi, hari ibyuma byifashishwa mu kwitegereza imiterere y'isazi. Hari ibyuma bareberamo ibintu runaka bikongera ingano yabyo inshuro ziri hagati y'2020 n'2025. Ibi byuma rero babikoresha mu kwitegereza bimwe mu bice bigize isazi kugira ngo bamenye imiterere yabyo.
ni icyuma bashobora gukoresha bareba isazi bakabona irangana nk'inyamaswa nini ushobora kubona neza ukoresheje amaso masa. Umutwe w'isazi uteye amaso abiri rimwe kuri buri ruhande. Amaso y'isazi ni manini cyane ugereranije n'uko isazi ubwayo ingana. Ahagana hasi ku mutwe w'isazi hariho umunwa, aho wakwita ku gahanga kayo hariho ubwoya bwinshi ndetse na kantene kamwe karekare. Aho ni ku ruhande rumwe rw'agahanga. Ku rundi ruhande rw'agahanga naho hariho antene ariko yuzuye ubwoya bwinshi. Ni ubwoya bita sensie. Ubu bwoya bukora akazi nk'agakorwa n'amazuru yacu, ushobora gukurura impumuro, babwita poil olfactif. Amaguru y'isazi nayo aba ariho ubwoya bwinshi, ntabwo ushobora kubibona n'amaso yawe, ariko iyo bakoresheje ibyuma bakareba ukuguru kw'isazi bakubonaho inzara. Isazi ifite inzara ku buryo uyongereye ubunini ishobora gushwaratura umuntu. Ubwo isazi zigera ku ihembe rimwe cyangwa se kuri antene imwe bukora akazi ko kumva impumuro, mu gihe ubwoya zifite ku maguru bwo zibukoresha mu kumva uburyohe. Nibyo ururimi rw'isazi ruba ku maguru yayo. Ubwoya babwita poil gustatif. Ngiyi impamvu isazi zingira umuco mubi wo kuza gushinga ibirenge byazo mu biryo by'abantu. Muri make, ubwoya buba ku maguru y'isazi ntaho buhuriye n'ubu ngubu bumera ku mubiri wacu. Ubwo ku maguru y'isazi bwo buturuka imbere cyane, ni nk'igikanka cyangwa se skelete y'isazi ihinguka inyuma. Buri rwoya rumwe ku maguru y'isazi ruba rurimo akenge kagenda kakagera ku bwonko bwayo. Iyo isazi iguye mu biryo byawe rero, uburyohe bw'ibyo biryo niba ari isukari buhita bunyura muri twa twenge turi muri bwa bwoya, ako kanya bugahita bugera ku bwonko igahita imenya niba ibyo biryo biryoshye cyangwa se bibihe. Ako kanya igahita ifata icyemezo cyo gutangira kurya cyangwa se ikigurukira yumvise bitaryoshye. Kugira ngo ubwo bwoya burimo inzira igana ku bwonko bukore neza, ntabwo buba bugomba gupfukwa cyangwa se kuzibyukwa cyangwa se kwanduzwa n'umukungugu cyangwa ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Nubona isazi iguye ahantu runaka ikahamara umwanya, uzayitegereze cyane. Uzabona ikunda guhanagura amaguru yayo iyikuba ku nda, ay'imbere ikayikuba ku gahanga. Ikora ku buryo amaguru yayo ahora asa neza kubera ko niyo ayifasha gusogongera ibyirya byose. Nubwo ayisukura ariko ntabwo ibikora neza cyane kubera ko igenda igwa ahantu hose ibonye. Ariya amaguru yayo atwara amamiliyoni y'udukoko igenda ikwirakwiza aho iguye hose. Uko ni kwisaza ari isoko y'udukoko dutera abantu indwara. Indwara nyinshi ziterwa n'umwanda zikwirakwizwa n'isazi. N'abantu 143,000 bicwa na korera buri mwaka. Abantu bagera kuri 1,600,000 biganjemo abana bazira impiswi. Abantu 161,000 bicwa na tifoyide buri mwaka. Abenshi muri aba bantu bicwa n'indwara zakwirakwijwe n'isazi, nabo mu bihugu bikennye cyane cyane byo muri Afurika. Ikindi gice cy'ingenzi mu bigize umubiri w'isazi ni umutonzi cyangwa se icyo wagereranya n'umuheha ikoresha mu kwinjiza ibyo kurya mu nda yayo. Twakomeje kuvuga kurya, ariko mu by'ukuri isazi itungwa n'ibinyobwa gusa, ntabwo ijya yinjiza mu kanwa kayo ibintu bikomeye. Ibi birumvikanisha ko nta gifigira. Gusa ahagana aho wakwita umuhogo wayo haba inyama ikoresha mu kwiyegeranya, bikamera nka kwa kundi umuntu ahuza amatama iyo ashaka kunywa ibintu byinshi. Yegeranya izo nyama noneho yazirekura, wa mutonzi yerekeje mu kintu runaka ugahita ukurura ibinyobwa irimo kunywa. Ni nk'uko wafata eponje cyangwa se agace ka matla ugakarambika mu mazi gahita gatangira gukurura ayo mazi. Niba urimo kwibaza uburyo isazi irya inyama cyangwa se ibiryo bikomeye kandi itungwa n'ibisukika gusa itagira n'igifu, dore igisubizo. Niba hari abantu barimo kurya muri aka kanya, batwihanganire. Iyi isazi igomba kurya ibyo kurya bikomeye, ibanza kubigogora bikiri hanze ikabyinjiza mu nda yabigogoreye hanze. Twebwe iyo turimo kurya, amenyo yacu, amacandwe ndetse n'amaside aba mu gifu byose bikorera hamwe bigakanda bya biryo twariye kugeza bihindutse igikoma. Iryo ni ryo gogora. Isazi iyo bitewe n'uko idashobora kumira ikintu kinini, iyo kibonye ikumva irashaka kukirya, ikirukaho amaside aba mu mara yayo. Ayo maside agahita gicagagurira hanze aho ngaho kigahinduka igisukika cyangwa se igikoma kiri hanze aho ngaho, ubundi ikabona kukinyunyuza cyahindutse nk'amazi. Uko ni kwirya ibikomeye.
iyi ni indi mpamvu ituma isazi zikwirakwiza udukoko dutera indwara. Impamvu nyamukuru ituma isazi zigaragara nk'umwanda aho ziri hose. Isazi zigira umunwa cyangwa se umutonzi umeze nk'umuheha zikoresha mu gukurura ibizitunga, ariko zimwe zigira umunwa umeze nk'agashinge zikawukoresha mu kunyunyuza amaraso mu mubiri w'umuntu cyangwa se indi nyamaswa. Mu isazi ziryana yizwi cyane ni yitwa tsetse. Iyi sazi irazwi cyane kubera ko ifite ubushobozi bwo gukwirakwiza mu biriye indwara y'ibitotsi. Iyi ndwara bayita trypanosomiasis. Byose bitangira iyi sazi iri umuntu ufite agakoko gatera iyi ndwara ikamunyunyuzamo amaraso arimo ako gakoko. Ako gakoko gahita kagenda kagafata mu nzira igana mu rwungano ngogozi rw'iyo sazi. Nyuma y'umunsi umwe ako gakoko kari muri iyo sazi kimukira mu bice bishinzwe gukora amacandwe yayo. Umuntu ukurikiyeho irumye rero ihita ikamushyiramo nawe akaba yanduye iyo ndwara. Aka gakoko gahita kamwinjira mu maraso kagakwira umubiri wose w'uwo muntu. Mbere na mbere ubudahangarwa bw'umubiri bubanza kukarwanya, nako mu kwirwanaho gahita kihinduranya kakabyara abana benshi batanameze nkako, ku buryo ubudahangarwa bw'umubiri butabamenya bagashobora gutambuka bagakwira umubiri wose. Uko abasirikare b'umubiri baba barimo kurwanya aka gakoko, niko umuntu abagaragaza ibimenyetso birimo kugira umuriro, kubabara umutwe no kubabara mu ngingo. Iyo umuntu atavuwe ku gihe, aka gakoko karazamuka kakagera mu bwonko. Iyo kageze mu bwonko gahita gahindura imikorere yabwo mu birebana no kugena igihe cyo gusinzira n'igihe cyo kuba umuntu ari maso, gakura ku gihe isaha y'umubiri. Umubiri w'umurwayi witiranye ibihe byo gusinzira n'ibihe byo kuba maso. Umubiri ukananirwa cyane kandi umuntu agasinzira ku manywa akabura ibitotsi mu ijoro. Ukwangirika gukomeye kw'imikorere y'ubwonko kugeraho kukamushyira muri koma. Iyo atavuwe byihuse arapfa. Isazi ya tsetse iri mu bwoko bw'inyamaswa zitwa hematophage. Ni inyamaswa zitungwa n'amaraso y'izindi nyamaswa. Ikibazo cy'isazi za tsetse ni uko amaraso zinywa arayo zinyunyuriza. Iyo zitayikuriye mu mubiri ntabwo ziyanywa. Iyo ufashe amaraso ukayashyira mu isashe ukayifunga neza ukayashyira ahantu hari isazi za tsetse, usanga yasashe zayipfumuye zirimo kuyanyunyuza, ariko ntabwo zikunda kuyanywa igihe ari ahantu mu gikombe cyangwa se ahandi hantu harangaye. Izi ni isazi zikenera ubushyuhe kugira ngo zibeho, ariyo mpamvu zikunze kuba mu bihugu bya Afurika byegereye umurongo wa Equateur. Muri Afurika habarwa abantu bagera ku 500,000 barwara indwara y'ibitotsi buri mwaka, kandi 80% muri bo irabahitana. Ahanini bitewe n'uko baba batayisuzumwe, kandi niyo bayisuzumwe kwivura biragoye, nta rukingo rwayo ruhari. Kugeza mu 2020 umuti wayivuraga ni uwitwa Melarsoprol, ugizwe n'ikinyabutabire cya arsenic. Ni umuti wakozwe mu 1949 ukaba umuti bagutera mu rushinge ukakurya cyane kandi ukagira ingaruka zikomeye nazo ubwazo zishobora kukwiyicira. 5% by'abantu bawuhawe niho wabishe. 5%, ibi byose kubera isazi. Iyi niyo mpamvu aho isazi zatsetse ziri hose abantu bazihiga bakazica. Ikibazo ni uko tsetse ubwazo ziri mu bwoko 31. Hari n'izirumi inyamaswa. Isazi ntabwo ziguruka nk'izindi nyamaswa bitewe n'uko amababa yazo ntabwo abamo inyama. Amababa y'isazi aba ameze nk'akantu k'agasashe koroshye cyane. Abazibonye barabizi. Ariya amababa y'isazi afatanye n'igikanka cyazo, ndetse birasa n'aho hari igikanka cyayo gikomeza kigahinguka inyuma. Ntabwo bimeze nk'aho amababa yayo ayiteyeho, ahubwo asa n'aturuka mu gihimba cyayo imbere agahinguka hanze, ariyo mpamvu mu kuguruka amababa yayo akurikira ukwinyeganyeza kw'igituza cyayo. Inyama zihagaze n'izitambitse ziri imbere mu gituza nizo zigenga ukwizunguza kw'amababa y'isazi. Bitewe n'iyi miterere, amababa yayo ashobora kwikubita ku muvuduko munini munini cyane, ku buryo ashobora kwikubita inshuro 200 mu isegonda rimwe. Uyu munsi hari ibigo bikora ubushakashatsi ku birebana n'isanzure byatangiye kwigana uburyo isazi kubita amababa yayo, maze bakora robo cyangwa se utumashini tuguruka dufite amababa tugenda dukubita, tukaba utumashini dupima santimetero 15. Ni
utumashini tuzajya tukoherezwa kuguruka hejuru y'ahantu hari ibyago nk'inzu zahirimye kubera imitingito cyangwa izindi mpamvu utwo tumashini tukazajya tukoherezwa gufotora aho hantu abantu badashobora kugera gusa dushobora no kwifashishwa mu butasi mu birebana no kubona isazi ifite ubushobozi bukomeye cyane mu kureba ari byo bituma iguruka ku muvuduko munini cyane nta mbogamizi ihuye nayo ushobora kwibaza uburyo agasimba gato nk'isazi gafite ubwonko buto cyane gashobora kwiruka ku muvuduko ungana kuriya katagize ikintu na kimwe kagonga cyangwa se ngo gahanuke kikubite hasi hagati y'amaso abiri y'isazi hari utwoya dutatu tumeze nk'udukoze mpande eshatu n'utwoya dushinzwe gupima ingano y'urumuri ruri mu kirere hejuru isazi bibona habona kubera ko hari ikirere ariko yareba hasi ikabona hari ijimye kubera ubutaka ifite amaso manini cyane ugeranije n'uko yo ingana ririya jisho ry'isazi rimwe rishobora kureba muri dogere 360 ni ukuvuga kureba muri buri cyerekezo aho yabiri hose ishobora kureba ibintu biri inyuma yayo bitabaye ngombwa kwihindukira niyo mpamvu aho waturuka hose ushaka kuyikubita ibikureba neza buri jisho rimwe ry'isazi riba rigabanijemo uduce cyangwa se utuntu tumeze nk'utubiye duto 3000 n'uduce 3000 muri buri jisho ubwo twose hamwe n'6000 ibi ntabwo bivuze ko ikureba ngo ikubonemo abantu 6000 ahubwo buri gace gasa n'akareba mu cyerekezo cyako kandi kakabona gace gato k'ikintu yerekejeho amaso ubwonko nibwo bwegeranya twa duce tw'amashusho bugakuramo ishusho imwe yuzuye mu birebana n'amashusho bavuga ko ishusho ibonwa n'isazi ibigizwe n'ibyo bita pixel 6000 ntabwo ari nyinshi ugereranyije n'uko pixel bayipima izo telefone zanyu ziba zifite pixel zibarirwa mu mamiliyoni ari nayo mpamvu zifotora amafoto akeye cyane ibi bivuze ko isazi itabona amashusho akeye cyane ariko bitewe n'uko buri gace muri twa tundi 6000 tugize amaso yayo kaba kagizwe n'utunyangingo 8 dushinzwe amashusho yoherezwa ku bwonko tuba turimo kamwe gashinzwe kumenya amabara hanyuma utundi 7 dusigaye tukaba dushinzwe movement cyangwa se kwinyeganyeza kw'ibintu ibi rero bisobanuye ko ibintu birebana no kwinyeganyeza kw'ibintu cyangwa se movement isazi bizi cyane ijisho ryayo kugira ngo ribone ikintu kinyeganyega ni uko riba ryegeranije amashusho n'ibikorwa 300 mu isegonda rimwe ibikorwa bivugwa hano ni ugufata igikorwa ikakigabanya mu byiciro cyangwa se mu bice niba ari ukuzamura ukuboko ugiye kuyikubita igafata icyo gikorwa ikagicamo uduce twinshi turimo nko kubona ukunyeganyeza ukuboko ukakuzamura ukarambura intoki witegura gukubita urushyi ubundi ukamanura ikiganza uyu muvuduko w'ijisho ry'isazi ukubye iwacu gatanu uyifasha kubona ibintu twebwe tubona byiruka yo ikabibona byomboka kubera ko ijisho ryayo ribibona intambwe ku yindi niyo mpamvu kuyikubita ngo uyihamye bisaba ubwitonzi n'umuvuduko munini cyane kandi utunguranye iyo iri ahantu ugashaka kuyica turiya tuntu uba ukora two kubangura ikiganza ukakimanura ngo uyikubite ibi tureba tugenda ku muvuduko muto cyane ku buryo kugukwepa bitayigora na gato ibi bivuze ko iyo ikubonye ubangura urushyi ikiyitera ubwoba ntabwo ari urushyi ahubwo umuvuduko rumanukaho niwitera ubwoba ibi ni nabyo bituma isazi zikunda kuguruka ziruka ku muvuduko munini cyane kubera ko amaso yazo afite ubushobozi bwo gupima umuvuduko ibona ubutaka bugendaho iyo irimo kuguruka iyo iri hejuru ku butumburuke bwo hejuru irimo kuguruka ibibona hasi ubutaka bugenda ku muvuduko muto cyane nk'uko abantu bari mu ndege iyo bari ahantu bashobora kubona ubutaka bakarebera mu idirishya babona ubutaka hasi bugenda ku muvuduko muto cyane ugereranyije n'umuvuduko indege igenderaho mu by'ukuri ariko iyo iri ahagana hasi ibibona ubutaka burimo kwiruka cyane ikagira ubwoba bwo guhanuka igafata icyemezo cyo kongera kuzamuka ikagurukira hejuru kugira ngo idahanuka cyangwa se igahitamo kugabanya umuvuduko ikagwa ahantu runaka isazi iyo irimo kukureba usuka amata mu gikombe ibi yabona ava mu cyo uyakuramo akweduka nk'uko ubuki bukweduka kubera ko amaso yayo areba ibikorwa byinshi icyarimwe bigatuma ibisanzwe abigabanyiriza umuvuduko cyane ariko isazi nta n'amahitamo ifite kubera ko itagize ubu bushobozi byayigora kubaho kuguruka ku muvuduko munini uguruka ahantu hatoya bisaba ko ubureba bidasanzwe niyo mpamvu ishobora kuguruka mu icupa ripfundikiye ikarigurukamo ku muvuduko munini cyane kandi itagonga ibikuta cyangwa se impande z'icupa
kubera ko bibona hakiri kare ubu nububashi sazimaranye imyaka 350,000 uyu munsi nibwo abantu barimo kugerageza kubwigana ngo bawushyira mu mashini bakora abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi waruhari niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet buri wese muri twe arihariye ateye ukwe afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese none niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe Red Blue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose nta muntu nzi wakoze ibirori inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.